nuko reka tujye mu ikipe ya Rayon Sport. Rugaje twari tumaze iminsi tuganira Rayon Sport, ariko ngiye uribuka kejo muri kwa gatatu nagwaye umukoro ndakubwira nti hejuru y'ibi byose utubwira nk'umutoza n'umutoza ari ingingo muganira abareo bakeneye gusobanukirwa. Ese uyu mushinga nutwara ibikombe aba bakinyi bagura koko bafite igisobanuro ku bakunzi ikipe Rayon Sport ku buryo bakwicara bagatuza bagashyira umutima hamwe. Twinjize muri ofisi y'ikipe ya Rayon Sport kuko byagusabye gukora urugendo. Nibyo ku munsi w'ejo nari mbizi ko ibintu turi gusobanurira abantu hari abantu benshi batabyemera gutyo, ariko muri ino mercato ayicaye ndavuga ariko ni iki dukeneye guha abantu ko dora tuvuga ibintu ngo projet ngo umushinga ikipe zo mu Rwanda ntizigira projet, bundi projet ikipe ziba zifite. So bora no muri aperi narahageze ndabwana, ariko nge ntimumbwire zandani ngo twaguzuye cyangwa twasinyishije uyu cyangwa twamuguzaye, kuko n'ubundi byo at the end of the day nzabibona. Nabi breaking mbere Taifa yabi breaking Karenze yabi breaking nzabibona, bizarangira binsanze nzabibona. Ariko munyereke musobanurire purpose cyangwa se uburyo bwanyu bw'imigurire. Muragura kwihe myanya, muragura ama profile ameza ate, kucyo ama profile ariyo muguze. Ese icyerekezo muri kuganishamo ikipe mu buryo bw'imikinire ni yihe? Kuko burya naje gusanga mu mupira icyo twibeshya twebwe n'abafana bibeshya, kwa wenda ubumenyi buke twari dufite kera, ariko Imana ishimwe yuko dufite abantu batwigisha tukamenya burya transferi, kandi byavuye kuri ibintu bya Arsenal. Ngira ngo muri bikaye ikiganiro twize gukorana ndi gusobanura projet Arsenal. Naje gusanga ikitugora nuko dukora tukagura tudafite impamvu yo kugura. So ngo uyu Axel bijyanye nuko ateye tumuje na kwizigira, bijyanye nuko bameze tubahuje, bakora ikintu gifatika. Wenda mukaniha n'igihe nabyo biranashoboka kuvuga ati turabaguza ariko n'abantu bazatanga umusaruro muri iki gihe. Nawe hombi nakiriwe neza be muri aperi no muri riri, niyo mpamvu uwo muntu wo muri aperi wamamaga yambwiye ngo nizere noneho kwizeye ama profile twaguze, twabivuze mu kanya. Nuko yarazi ko koko se warayizeye koko warayizeye Sofandi kubona bari kugura amazina ukurikije n'ubundi si no muri aperi gusa no muri rero muri abo baganiriye. Ukurikije iryo jambo ngiye rimwe na rimwe ntanakunda cyane guha agaciro yitwa profile, kuko byitwa profile twabonye muri ayo ma equipe n'ubundi mu gihe kitari na kirekire byaraje bigeze kuri Ruhangwa mboni mu kibuga, bya bindi bya profile twavugaga rimwe na rimwe bisa nkaho biba biri edited, twabonye nta mumaro. Niyo mpamvu rero njye ahubwo ndi kwibanda cyane kuri izo projet n'ibindi biganiro, ariko ko kantu ngo ka profile ngo no kuzemera n'ibiki. Niyo mpamvu bavuze uti ntago ndi gucuranwa za breaking, ahubwo araho ngomba kubirebe. Ako niko ndi kwemera. Yego bon tujya muri iki gihe rero cy'icyumweru cyari gikomeye cyane kuri Rayon. Yego twavuze ama transfer kimwe n'abandi, hari ayo twabashije kuvuga, hari abandi badutanze, hari ayo Samira na breakings abiri, hari umuntu yumuhaye, hari izo twahushije, hari ibyakunze, hari ibyatwangiye, hari aho twakubise igihwereye. Agi Kinyarwanda nsigaye nkoresha simanzi niba ijambo nkoresheje ari gukubita igihwereye n'ugusha. Amasegonda abiri uranyibukije. Havuze gukubita igihwereye bikaba ari nko kwica umuntu. Amasegonda abiri. Hari igihe haza mu rujambo nka Ruterera. Padiri arakana twunganiye Padiri Larisi, ari Burayi ni Padiri wamukura cyane. Yavuze ati umutemeri ujye ku gaseke no ku nkanga. No ku nkanga naho teretse ku cyanse. Ku nkongoro ngore Ikinyarwanda. Niba ari n'inzindaro niba ari inzindaro gutyo inzindaro koko ni inzindaro. So muri rusange rero dukora ibya Rayon, ndasobanura umunsi wa mbere Rigoga ntiyabyumva n'abantu benshi, si wewe wenyine bakaba bati Rugaje zo projet ziragoye, ntago zumvikana, aba bana ni benshi cyane.
bituma Rayon Sport intumira mu cyita visite officielle mbona ubusabe bwabo ino ofisi tuganire tukwereke tugusobanurire urebe ibintu uko bimeze. So nabisikanye na perezida wa Rayon ko yaragiye wenda mu zindi gahunda ariko turaramukanya, ariko yarabizi ko ndibuze, barantembereza ofisi ya Rayon barananyakira. Dete Dylan Leonard mwarabonanye? Yego, sanga irambona aracyari mu kazi ku mugoroba, bagenda banyereka CEO Murenzi akorera hano, assistant bakorera hano, Rigo wa Rayon Sport akorera hano, irambona akorera hano, director technique akorera hano, buri wese nyine byagira hakorera. Okay, batuma kadogo aho ukora ati urabafata iki, ndabwa nimvuye mu mujyi naporeje meze neza yo kurya mu byihorere, imvuye Kigali Universe, abataramu banjyana muri boardroom, ubwo ni hari ingingo na directeur technique. Okay, ikintu cya mbere banyeretse projet yanditse, banyereka blueprint y'aho bari kwerekeza Rayon Sport mu buryo bw'imigurire, mu buryo bwo kubaka filozofi, ADN ikipe n'ibindi. Nka tumwe mu tuntu nahise mpakura, warabona ijambo Rayon nka Rayon, nango ijambo Rayon nka Rayon ngo niryo ririmo uburyo bw'imikinire yabo, cyangwa se icyo bita filozofiya y'imikinire y'umukinnyi ugomba kuba ari muri Rayon Sport agomba kuba afite mu mutwe. Iyo iri muri Rayon iravuga ngo izo nyuguti zigize ijambo Rayon. Ugiye gufasha cyane. Rero iravuga ngo ni react after losing the game. Uburyo witwara nyuma yo gutakaza umukino. Ntango niba dutakaje umukino ukurikira tugomba kuza tumeze Nishanyarazi dukomeze. Yaje kubango Kuko nk'umuntu wari we ni. Yenda chongara kuri chronomome mu munota umwe murenze. Ni aggressivity. Aggressivity nibyo. Yes, ubwo kuhangana, guhatana nyine ufite imbaraga. Iyo Y ni yes attitude. No kumva, no kugira yes, no kugira icyo bita positivity, kumva ko twabikora twabishobora. Yego. Iyo O ni offensive play, gukina no dusatira twataka dushamburiye. Iyo N ni never give up, no kudacika intege. So ndabwa ni ibingibi nta magambo ni n'inyandiko munyereke. Tujye imbere. Slide ya kabiri yari irimo iki? Yari irimo buri mwanya na kalite bashaka kumukinnyi, buri mwanya. Ibyo ni ibintu niboneye n'amaso yanjye. Buri mwanya na kalite bashaka kumukinnyi, haba baje n'abatarazi. Yego, bakavuga ngo umuzamu agomba kuba akina gutya, agomba kuba afite izi kalite, umudefenseri kabiri, libero gatatu. Bigera noneho ndabwa ni ibyo byose amaze kumyereka, ndabwa ni nabyo ntibihagije, munyigize noneho muri animation. Kuko ikiza ubwo twabaga tuganira, igifaransa cyanjye cyari cyinshi cyane, uriya mugabo akavangamo n'icyongereza, directeur technique n'igifaransa byose bivanga, hari ingingo agashyiramo n'ikinyarwanda, kino n'ikinyarwanda birasa. Aho ndasobanukiye hose akahitsa no mu materme y'umupira hamwe, ugasanga hari n'ibintu wenda bikomeye nkabona birajya gusa, bari abantu bandusha ubumenyi, bakanasobanurira, bakambwira ati burya iki kivuze iki kivuze iki. Ndabwa ni munjyane muri animation, munyereke noneho twaba bari mu kibuga uko mushaka kuzajya mwanimaje yanyu. Baransobanurira ibyo ndabyumva, ndabwa ntibyo muri kumbwira n'amagambo, ariko mu bikorwa ntago muri gukora isoko, muri kugura abakinnyi b'abana, muzarunda abakinnyi b'abana mu kibuga, bigende gute? Aho rero niho Rigoga yantuza yawe izira kwizigira, umunota wasabye ndawuguha, umunota 5 ndaba nshoje. Yarambwiye ati niba mutekereza ko muzi umupira mukore critique, ariko mwumva n'ibintu mu critique ibyari byo. Yanchallenge gusa hari ingingo, yarambwiye ati Rugaju, fait dommage mu Rwanda saba abakinnyi 20 bajyaho, ntago ari 18 burya ari 20 Rigoga nyuma ya covid barabongere kubera covid, kuko asimbura batanu ajyo 20. Yego, ati se tujyane neza Rigoga, ndakumva neza cyane. Niyo abakinnyi ari 20 bajya gusubizwa kuri fait dommage,
abanyamahanga bemewe ni 8. Icyo kintu tukibukiye Kwizigira ni 8 bemewe kuri fedo match. Wabanzamo icyarimwe, wabanzamo 5 bagasimbura 3 birakureba, ariko abemewe muri 20 ni 8 gusa. Arambwira ati se muzi ko dukeneye abakinnyi 12 kuri fedo match b'abanyarwanda. Arambwira ati se ko muvuga ngo turi kura imifungo, ni mumbwira abandi banyarwanda beza bahari twasize kugira ngo abatuguze bitwe yuko ari imifungo. Iyo ni ingingo ya mbere. Donc muravuga ko turi kugura abakinnyi babi b'abanyarwanda, ni mumbwira abandi beza b'abanyarwanda twasize bashoboraga kuboneka batari bari apere yatwaye kuko ari abana bayo ba Rene na ba Fidari twanze kugura ariko bahari beza. Aho numva nsinzwemo ndamwana sindanyurwa, ariko n'abana cyane. Hari ingingo aramwe ati nuko mudakurikira amategeko, dutegetswe ko muri abo bakinnyi 20 bajya kuri fedo match. Buri match agomba kuba harimo abakinnyi 3 b'abanyarwanda batari munsi batarengeje imyaka 21. Nuko ngo bari munsi imyaka 21 gusubira inyuma. Ariko ati none se twari kureka kugura abamuhoza b'imyaka 18, twari kureka kugura abandi bakinnyi batoya bafite imyaka 20, hanyuma iryo tegeko tukazisanisha naryo gute kwabo twari dufite Harry Paul, Cindy Jesus na Pascal, kandi bose batari wenda kuri niveau ya hatari. Dukeneye kongeramo indi kalite. Hari nyuma nanjaniza namwe ati kandi wibuke ko abo bakinnyi bato nabo baravunika, bivuga ko udakeneye 3 gusa, kandi unibuke neza ko abo bakinnyi uri kuvuga ntabwo bashyira kuri fedo match gusa nk'aho ari maonyesho, n'abakinnyi usimbuza ugashyira mu kibuga ugakoresha. So ugomba kugira kalite. Ndamubaza nti sindanyurwa, none se abo banyarwanda gusa nibo bazajya mu kibuga babana ngo nuko muri kubaha amategeko? Aho rero niho directeur technique yazi arambwira ati Rugaju, nanabashimira, barambwira ati uzana dusure icyumweru cya mbere cy'imyitozo tunakwigisha umupira, dore muvuga mutanawuzi. Ubwo mbanshimiye rwose perezida wa Rayon nabo bakorana, ubwo ku kavizite ningakora atazagira umuntu bisha ngo nigute Rugaju ngakoze stage muri Gicumbi muri camp cyane icyumweru. Ubwo uruhushya Kwizigira ube warumpaye ngende Igicumbi. Yego ndiyo rwose muri camp ya Murera. Ari rwose arambwira ati mujye mubwiza abantu kuri. Yaravuze ati dufite ibibazo by'amafaranga kubera imigurire mibi yabaye mu gihe cyashize. Rayon Sport yataye amafaranga menshi ku bakinnyi Kwizigira, ariko bose barangiye ari amafrop. Aravuga ati muratuziza ko Idrissa ko yatabaye umuzamu mwiza, Pavel Nzira atabaye umuzamu mwiza, tukaba twisanze turi mu position ko negocier na Olivier tugomba kumuha recrutement. Ugagenda jyanga iminota irangiye uhaye icyizere abareyo. Niziye nego zabo. Ntago mbaye icyizere ndababwiriza ukuri. Nego niziye abavanye babubwiye. Oya bo. Niba ntacyo. Bo baratanga icyizere nene. Ndi gusoza nsigaranye umunota umwe n'igice. Barambwira ati Rugaju, nubireba neza amafaranga dufite ni make kandi dukeneye imyanya myinshi. Banyemereye ko bazazana abakinnyi b'abanyamahanga ku myanya ikurikira. Nibyo nyanga bareyo mwumve. Icyambere mumenye ko Rayon Sport muri gushaka umukinnyi twaye Ritatu wa Mukura kuri kuwari. Icyo mukore akabazo mushyireho V. Muzashaka umuwinga w'umunyamahanga uyindi kuruwari, muzashaka umwataka wakinnye byibura Confederation cyangwa Champions League. Hari n'umukamerune nahise mbona kuri telefone, ambabareye kubivuga kuko yagiye kuri telefone myuma directeur technique ari kuvugana n'umuntu wo muri Cameroon, numva arabivuze mu Gifaransa, bari kuganira ku bintu Justin Profil de l'attaque. Ubwo sinzi niba ari mu Cameroon cyangwa niba ari kumushakira amagaju simbi. Yewe ndi umunyamakuru, ibyo numbice byose ndasakuma uzishakishiriza. Numvishe avugana n'umuntu kuri telefone ku bintu by'umwataka w'umu Cameroon. Naza sava, nataza simbizi. Muzashaka undi muwinga w'umunyamahanga. Nabivuze ni umuwinga w'umunyamahanga, ni umwataka w'umunyamahanga, na Erita tubari gushaka umunyarwanda kwendi kuruwari. Rayon Sport muri ku isoko rya Henry Musanga, uwo ni umukinnyi w'umunyamahanga. Rayon Sport murashaka kongerera Richard amasezerano, muri mu biganiro muri kumwinginga cyane. Rayon Sport murashaka Olivier Kwizera. Defense ngo baguze bariya kuko ngo uwamagaju ngo ese ngo abandi bo twaguraga ntibari abakinnyi bavuye mu makipe mato barashaka igikombe.
Rayon Sport izatwara umva igikombe. uko bambwiye ngo turubaka ikipe tuzamura abana ariko ngo turubaka ikipe iri competitive ishaka kujya mu matsinda ya Confederation ishaka n'igikombe cya shampiyona ngo ntidushobora kwihanganira amina kubeshya bareyo ko twakubaka ikipe itazajya mu kibuga guhatana zandani nako yayo amafaranga rero Rayon Sport ishobora kubona. Rayon Sport mu biganiro na Beka bageze kuri 80%. Rayon Sport bari mu biganiro na Skol yohereje proposal ariko ntago izabiri imbere ku mwenda izajya handi nayo nandi mafaranga na Jerry utimufite tembea na Yesu kwizigira injiramo umunota wawe. Ikipe ya Rayon Sport ni ikipe abantu biteze kuyubaka, ikipe iri competitive ishaka amatsinda. Sa amatsinda baririmba bareyo siyo barishisha. Ikipe ya Rayon Sport uburyo irimo iragura izandane twese zatugeragaho twari turi niki yaba rukubaka ikipe y'ejo hazaza ariko abakinnyi barimo baragurwa na profile zabo saba bashobora gufata Rayon Sport ngo bayikure ku rwego rwo mu Rwanda bageze ku rwego rwa Afrika. Ikipe abakinnyi baguzwe muri Rayon Sport what I was expecting nuko hari ingingo nk'umutoza w'umuhanga yagomba kuza agafata abakinnyi baguzwe akazabaha umwanya wo gukina basindije Ziporo banarindwa Aimable akabahindura abakinnyi beza ntaje kugura abakinnyi b'imifungo. Rayon Sport mushobora kuba muri murubaka ikipe y'imyaka 3 iri imbere ariko niba ari abakinnyi rero yari itegereje Confederation nta muzaka hako ntiragura abandi wabatubwiye ariko ruga nanjye sindi kumwe nawe pe ni kintu nari ntegereje bana muri office niba kumwe nanjye ni mwe kumwe na Rayon kuri projet sava kuri projet nabyemeye fiti ari muri kigura abanyamahanga turiyo kwizi reka dutahe umunsi mwiza weekend nziza.